Nyakso, ibintu biri gupfa mwana, ntubibona? Ndabibona mwana, gusa nanjye sinsibyo, nanjye sinjye ubishaka. Uzi ko muri stock nta kintu gisigayemo? Warekeye ko ibintebe tubimenye se? Umva uburyo kaba kanzamutse. Ejo bundi ntabwo nagiye koga nkabura isabune, se washinzwe kuziba wabihaye undi? So mwana, nuko ahantu nibaga intebe ibintu barabihinduye, harindwaga n'umusekirite, hasigaye harindwa na polisi. Yo yemerewe no kukurasa ikaguturitsa ukaritaza arangarazanye ngo warekeye kwiba. Bakurashe se sha, bakurashe? Uranyumvira imbesiri mwana, nk'ubu ndwanye nawe naba nkosheje, ubu naba nkosheje. Oya mwana, ariko tujye tuvuga ngo dusubire ibindi, ongeramo agatege kabisa. Si nk'ibyo byose se, ahubwo wagiye kwiba nk'akantu ko kurya mwana, urabona inzara itameze nabi. Kandi hariya hirya hari botike. Eh, uri kuvuga ya butike ya wa mudage? Ihita ugenda aka kanya uzane nk'agapain coupé. Konyine n'akaji ahubwo. Uteka, zana uduporizo mwana, zana uduporizo. Kanzi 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 mwana, ubu se ngiye bakamfata? Genda shareka ibintu by'ubwoba. Kadage bana, genda imana ntabikaze. Ndakambara ngeze. Sawa sawa, turi kumwe. Salama mwana. Fresh, tugufashe iki? Ndi gushaka iriya omo iri hejuru. Kanze nyiguhe. Kumbona se uza wiyicarishwa mugaturiye twagutumye? Mwana, uzi uriya muntu mwanyorejeho kwiba ufite butike, yagufashe uri kumwiba uhita upfa. Gushanya gusura kabye. Afite ijisho rimwe. Umva noneho wa mudage, umujama ufite ijisho rimwe niwe wagukanze. Kugira ngo umenye ibintu uri gukina nabyo, nabajije amakuru y'uwo mugabo, yambwira ko ijisho rye kubera kutarikunda ari we waryikuriyemo. Ariko Nyakisaba ari kuvuga filime. Si nk'ibi byose sha, urumva ukuntu ari kudukabiriza wa. Cyakoze wari udukuye umutima, nakura dusekeje. Ubundi biba bigisekeje iyo ataragufata, biba bigisekeje. Akoze uko Nyakusari seriye we. Mbagere no kugira ngo nkwemeze, sibyo? Kugira ngo umenye nkwereke ko tutari no kuri level imwe. Njye kugenda ku manywa y'ihangu niba umufuka w'ibirayi nkuzane tugende. Turaje tukwemeze. Oya, njyewe ndakwi. Umva so, ushatse wabona ngo umyanga ndaza guhamagara usupakira. Kamaze nyine mvugisha kara gasaza. Tujya ni ibintu byiza tujye kuvugana. Ngiye kubaza ibirayi byiza biri nakwiba. Ntari reka nanjye mbe nkwamiye ahangaha, wenda hano nagira amahirwe akanyura akadamu gafite ishakoshi nziza nkayiba. Ako se wajya ugenzwa na kamwe. Hasi wajya ukareba ibyo birayi ukambwira nkaza ngapakira. Reba nk'iyi telefone ibiciyeho, kandi buriya ari kugenda gahoro, nazi ko amaze iminsi 3 mvuye kuri rezo. Mama, twongeye kuvugana bwawe aribwo bwa nyuma. Reka rero nze kongera kukuvugisha mu kanya. Umva sibyo ni ibyawe. Kanjye ngiye kurira biriya birayi, wowe ndaza guhamagara usupakire. Ntari ndasigara ngucungiye. Akashanya kasara kabi. Uza akagabo karimo hariya. Sibye ko wamwita umugabo, nabundi nta bugabo murimo. Genda. Kano gakubita ingumi imwe gusa gahita gahwera. Ahubwo wumva nkubwire, genda ubura biriya birayi, sibyo? None njye kuzana umufuka tubipakire. Bro, umufuka ntawitwaje. Mva mwana, ibirayi nabonye mara ni byinshi kandi ni binini. Kimwe kingana nka baro ya tango. Urumva ntabwo byakwirwa mu mufuka umwe. Reka njye kuzana umufuka wa kabiri. Ubwo tugende, sibyo? Wowe winjire, dore n'ibirayi biri mwaha ngaha, sibyo? Ako vie gutuba muri karitsiye ya nyina n'imisoro. Kwitasi mbese ibirayi muzanye biri? Ibirayi muzanye biri? Fado musize araza bizane. Seriye? Higa ariko n'ikimenyimenyi musigiye umufuka. Mbese ko wahamutse? Nde wahamutse? Shari garano nimo akagendo. Bakona kiyeza kamaye. Yo la papita nabikubwiye nabikubwiye. Ubundi biba bigisekeje tutaraza umufuka w'ibirayi ku manywa y'ihangu. Twambaye akagabo bita ngo karakazi. Jadasigaye twamubwiye. Siko mubika turakaze papito. Turakaze. Aba nibo twibana. Muvandi, ni ukuri gira impuhwe. Jyana n'umutima ngira wo kwiba, ni inzara ibintera. Uri kumbeshya wowe? Ni ukuri kose kwimana, nubwo mperuka kuyisenga kera. Okay, muhaguruke. Muvandi, ni ukuri watubabariye muvandi. Kugira ngo mbababarire ni uko muzenguruka uyu mudugudu wacu dutuye wose muvuga ngo twari abajura, ariko ntabwo tuzabyongera. Keka ntabwo twabikora, ahubwo turazenguruka igihugu cyose tubivuga. Gusa nta kuntu twabishyira mu migongo yacu kugira ngo n'utabyumvishe bibone. Nabyo mubikore. Hindukira kijura we. Hari igihe mwahereye mwiba. Ngo nusike umupira nawo gusa. Uwukurikiza se nawe si umujura. Hata patro, reka tubishyire mu mugongo yacu kugira ngo n'utabyumvishe bibone. Oya bitanahagije, imbese ifite n'agasambu. Twagurisha twishyura radiyo ikazajya ducishaho itangazo ko twarabajura ariko twabiretse.